arabahita bagenda akaguramo inkweto za miliyoni. Nje biravunanye kugurana nk'ubu, dore ibintu dore nitemaguye nahiye, ntago nafata amafaranga nkuye hano ngo njye kuguramo inkweto y'ibihumbi ijana, ntago bishoboka. Hano
ryatyo narindi gukora nk'umunsi rikonja ijwi ryirire manukira rubona nigenda gutya ikaza iri burangire igeze kuri ryatyo riri hasi kuri moteri yes iyi frigari yarapfumutse amatiyo yayo y'imbere atuma ikonjesha so narindi kurampura sankira mandi rero mashyashya kugira ngo ikomeze ikonjeshe biba byoroshye kuba wafatanya gukora frigo n'umuziki ntago byoroshye kuko akazi nkora kandi k'umuziki ari ugiye kabangamira kawenda bitewe n'ahantu nagiye gukorera ugasanga abantu bari bashaka kuvanga ibintu bitavangika kandi ntago wabyihakana ariko kubikora byo byose ndabikora ariko hari igihe umuziki ubangamira bino muri uyu mwuga wo gukora firigo wanashinze kampani yitwa Amajide Black Company ikora firigo watubwira imvo n'imvano yabyo impamvu wayishinze n'icyerekezo yifitemo nari nsanzwe nkora bisanzwe ndavuga kuki ntakora ikintu kinini cyagutse noneho kigaragarira buri muntu noneho ku buryo umuntu aba afite adresse umuntu ashobora ku ara twagiraga bakadusaba amafakture nyine bagusaba fakture y'ibintu bimwe na bimwe bisabwa ugasanga ntayo so rero ndavuga mfunga umwuka ntireka mbikore ntawamenya wenda yego muri kampani biragenda biragenda nta kibazo nk'ubu ndi gukora hano hari abandi baba bagiye gukora ahandi iyo akazi kabaye kenshi nanjye ndatumika yego we ntabwo bijye bigutera ikibazo wenda nko kuba wakorera ahantu frigo nka hano ni mu gikoni hari abantu nyine bagufata nk'umustar ntabwo bintera isoni ahubwo ntekereza kuba umustar nta mafaranga mfite icyo ni cyo kintu ntekerezaho kuba abantu bavuga ngo uri umustar ugasanga nta bushobozi ufite bwo no kwigaburira rero ntabwo bintera ipfunwe kandi mbikora mbikunze n'iby'umuziki byose nkabifatanye kandi bikagenda yego hanyuma uyu mwuga abantu benshi babibona ubipostinga cyane cyane kuri Instagram cyangwa kuri social media ukoresha ariko ntabwo bazi mu by'ukuri igihe wabitangiriye igihe byakuziyemo igihe watangiriye kubikora ibintu mu buryo butandukanye uburyo wabitekereza cyangwa uburyo wabibona ntiryari ubundi byatangiye watangiye kubikora okay byatangiye mfite nk'imyaka 13 kera ariko mbikora mfasha papa wanjye ndeba rimwe na rimwe kanambuza kubera ko nabikundaga cyane kurusha amasomo asanzwe yo mu ishuri bigenda bikura uko yagera akazi kenshi kuko nari maje kugira nosiyo akaba yantuma akambwira ati genda urebe cyapfuye umbwire bigenda bikura nza kugeraho nanjye aho nagendaga nkora bakandangira abandi bantu ubwo urumva nabaga mvuye kuri side ya papa noneho ndinjiye ku giti cyanjye nkora noneho nshakisha ibikoresho kuko kumutira ibikoresho byabaga ari hatari kuko yitaga yumva ko ngiye mu bindi bintu bitari amasomo asanzwe so rero ndakora ngura ibikoresho nkomeza kubikora gutyo kugeza igihe nshingiye kampani yego ni ukuvuga ni ubumenyi wihahiye ntabwo ari ubumenyi wagiye kwicara mu ishuri ngo uhabwe n'ubumenyi ni navuga ko narabukopeye ndabudevelopa ego nza no muri segonderi nza kwiga ibintu bigendanye na elegitirisite kandi ngira ngo firigo igizwe n'ibintu bitatu harimo elegitirisite amashanyarazi hakabamo plomberi ko dukoresha nyine amatiyo hakabamo na sudire ibyo bintu uko ari bitatu ni ibintu ugomba kuba uzi mbere yo kujya imbere ya firigo so rero urumva nagiye mbifatanya noneho nka aho haziye n'ibi bintu by'ama YouTube ushobora kwandikamo ikintu ukiga ukabyiga ukagira ubundi bumenyi bwisumbuyeho yego kuvuga ngo na YouTube ushobora kuba warayifashije mu buryo bumwe cyangwa ubundi kugira ngo ubone ubumenyi bwisumbuyeho yego buri produit nshyashya igeze ku isoko aba ari amagaze cyangwa amafirigo agezweho cyangwa amamoteri mashyashya yaje n'uburyo akoreshwa ngerageza ku nabyo kugushaka kubimenya kuko ntabwo nakomeza kumenya ibintu byo muri analoge gusa yego kuvuga nk'iyi firigo nabonye urimo urongeramo gaze umenya ubwoko bwa gaze ukanabutandukanya ukamenya buri firigo ijyamo donc amafirigo aratandukanya amagaze ajyamo yego amafirigo hari amagaze menshi
kuri no siyarurema hari amagaza ajya mu mashambure fruade hari ama ajya mu makrimatizeri yo mu mazu hari amagaza yitwa RC100 hari L22 hari iriya wabonye yitwa RC34 mbese mbere yo kujya gukora firigo nyine wabonye ko ziba zifite n'amakataloge no kuri moteri babyanditseho ukamenya gazi iri bujyemo nibwo rero utangira gukora firigo nk'iyo umuntu aguhamagaye ati firigo yanjye ntabwo irimo irakonjesha cyangwa se ntabwo irimo irinjiza umuriro cyangwa se akazi kayo ntabwo irimo iragakora wowe uraza ukayisuzuma ukamenya gute ibyo yapfuye nk'indi iteretse hano ni gute wapfa kumenya ko yapfuye ikintu runaka icyo navuga ni uko ntabwo ushobora kunsobanurira uburyo firigo yawe yapfuye kuri telefone ngo mbyumve binsaba kuhigerera hari igihe usanga imbeba hariya umugozi ucomekwa ukahita uwuteranya usanga yahiye moteri hari igihe iba yakitara ariko moteri yayo idakora hari igihe iba yashizemo gaze wenda bayipfumuye rero bisaba kugera kuri tere nkabanza nkareba ibyapfuye nkakora devi nkakwereka nk'ibibazo ukunze guhura nabyo mu mafirigo ukanikana ni ibihe bibazo bikunda kuba kuri firigo nyinshi hano mu Rwanda izo ukora firigo nyinshi zikunda gushya moteri hari ukuntu aba banyarwanda batajya baproteja cyane firigo zabo hari igikoresho cyitwa protector ni akantu gatoya kaba kameze nka multiprise ucomeka muri prise ku buryo ucomekaho firigo iyo umuriro uje ari mwinshi kakaba kaproteja moteri rero iyo ubwiye umunyarwanda ngo kagure ibihumbi 30 cyangwa 25 ahita akubwira ngo nzaba nkagura ukamubwira sawa noneho akazashiduka ugarutse noneho kugura indi moteri yo gushyira muri ya firigo akaba ari nabwo akagura kandi iyo akagura mbere nta kibazo cyari kuba rero nabashishikariza gushaka utwo tuntu duporoteje amamoteri kuko firigo ubundi igizwe na moteri yego akazi ko gukora firigo ni akazi gashobora gutunga umuntu akagakora mu buryo buhoraho kakamutunga akabaho neza akubaka inzu agatera imbere cyane rwose ni akazi keza ariko icya mbere ni ukugakunda iyo umuntu ari gukora firigo ubundi uba umeze nta kindi kintu uba utekerezaho uba wahanze amaso kuri icyo gikorwa kuko hari icyo bita iyo uyikoze uhubutse hari icyo bita kuguteza ingaru kubwira ngo bya bintu wakoze ko tubona bitari gukora kubera bikoze ufite butihuta ariko firigo ubundi urayitondera ukayikora kandi ukahava ikize ubyizeye niyo mpamvu nahise mvuga ni njye umuntu nzajya nkorera nzajya muha garanti ubu nk'iyingiyi urabaha garanti ingana iki iyingiyi ndabaha nka garanti y'amezi abiri ibyo ari byo byose amezi abiri uba wamenye nimba igikoresho cyawe kimeze neza hanyuma abahanzi urabizi nawe by'umwihariko abaraperi abahanzi bafatwa nk'abantu batari inyangamugayo ntabwo bijya bikubangamira mu kazi kawe ku buryo wa muntu washaka guha akazi nka amani apana amaji akubona nka wa muhanzi utizerwa nta muntu ku isi ufatwa abantu ahubwo muri rusange bafatwa nk'abantu batari inyangamugayo kuko ntabwo ari abahanzi gusa hari n'igihe n'umumotari umuha amafaranga ngo ajye kuvunjisha ntagaruke so rero navuga ko bijya bibaho umuntu akaba atakwizera ariko iyo umaze kugukorera ibyo aribyo byose niba ubonye undi muntu ufite firigo apfuye uravuga uti hari umuntu ubikora ntabwo rero kandi njya mbuza abantu kuvanga ibyo bintu nimba nje gukora ntumbaze ngo ya ndirimbo ngo simbikunde urumva ubujyanye mu bindi kandi ni nko kuba ndi kuri stage ukambaza ibya firigo ni ukuvuga ni ibintu biba bitajyanye ubasha kubihuza gute rero hari umuziki hari sinema hari gukora firigo hari n'ubworozi ukora n'ubwo utarabituganirizaho ibyo bintu byose ni gute ubikombaye ninga ntagire ikibangamira ikindi ibi ngibi byo ni n'akazi kaboneka cyane cyane ku manywa urabona nsanze mu gikoni hari igihe nkora mu tubari mu biki bitandukanye na biriya by'umuziki kuko byo tubikora nijoro amakonseri ya nijoro niyo dukunda kubona izo ku manywa nazo ubwo urumva firigo ushobora kumubwira uti nzaza kuyikora ejo byahuriranye rero navuga ko
ibyo by'ubworozi nabyo mfite abandi babirimo ibyo ntangaje ibindangaje imbere cyane muri iyi minsi ni ibi bya frigo ni by'umuziki hari na filme ngiye gusohora yanjye noneho ku giti cyanjye yitwa Songarere mbese ibintu ni byinshi ariko icya mbere ni uko umuntu abibonamo inyungu ntago wenda firigo ishobora kuzakwigarurira kurusha umuziki yego turakubona usohora indirimbo buri munsi ntabwo kimwe gishobora kuzarusha ikindi imbaraga umwuga umwe mu byo ufite ugatsikamirwa hoya namye mbikora byose kuva imyaka igera muri cumi na rero ibintu bitabaye muri iyo myaka sinzi umwaka bizaberamo kuko indirimbo ngiye muri studio ntago nshobora kumaramo amasaha atanu kandi nimba nahereye saa kumi n'ebyiri saa moya saa mbiri saa tatu kugeza nka saa sita indirimbo njye mba nyirangije ubwo producer nawe asigara akora ibyo ubwo nanjye mba naje muri ibi akazamuhamagara ambwira ko indirimbo yarangiye tuyisohora ntabwo rero nta hantu bazampamagara ngo nze gukora firigo saa sita z'ijoro ariko uzamubona ku rubyiniro saa sita z'ijoro rero urumva biri amasaha agiye atandukanye muri aya masaha ubu hari abahanzi baryamye hari n'abirirwa baryamye badashobora kuba bavuga bati inyuma y'umuziki reka ngira ikindi kintu nshaka nkora uyu mwuga ukora nka amaji ni iyihe mesaje uyu mwuga wabaha ibi ngibi ukora ni iyihe mesaje wanyuzamo ukabaha abahanzi bagenzi bawe icyo nabwira abahanzi ni uko ntawe udasohoka ntawe udashaka gusa neza ntawe udashaka kuba ahantu heza ntawe udashaka kurya neza ariko biraharanirwa ntabwo uzicara mu rugo ngo utegereze ngo urarye inkoko ugomba kugenda ugashakisha nababwira ngo turi mu myaka yo gukora nitudakora tungana gutya tuzasaza twanduranye uwirirwa aryamye akumva ko ari byo bintu byahatari ngo abantu batamubona ngo azasohoka nijoro navuga ko hari n'igihe umuntu aba umusitari ariko gushaka akazi akumva afite isoni barabibona gute ariko iyo inzara iri kukurya ntabwo abo bantu baba bari kukureba amenyo njyewe rero ngerageza gushakira hose tuvuge music abahanzi ntabwo bazi ko hari igihe kigera umuhanzi akazima turabizi hari ingero nyinshi murazizi rero umuhanzi udatekereza uti nzimye nakora iki ako kabazo bakibaze ndamutse kuko kuzima birashoboka ijana ku ijana nzimye nakora iki njumbajije ngo nzimye nakora iki nakubwira ngo nakora firigo cyangwa se mfite perime natwara imodoka nk'abo umushoferi cyangwa kubwira ati nakorora ariko se nimba nawe uri umuhanzi uri kumunyumva ukambona uzimye wakora iki ako kantu rero niko kama avantage kuko ntabwo numva ko nshoboye ku buryo nzakomeza kubaho nk'umusozi ngo nzakomeza gukora ngo hiti hari igihe kigera ukaba wanabyihorera ariko ukavuga uti reka nkomeze ibi ngibi rero abakomeza kuryama baryame ariko hari igihe bazabyuka basanga ibintu bitameze neza utuzi turahari ariko hari n'abize se umuntu yarangije universite ariko yabaniye mu muziki hari n'abo nzi bari bagiye bahakazi bakakanga njyewe ndi umusani gutya na gutya buriya nka Tom Close iyo murebye mbona ari umuntu w'icyitegererezo cyiza ku bahanzi uzamubaze ngo uzimye wakora iki azagusubiza so rero abahanzi bakura amaboko mu mifuka na music tuyikore ariko tunatekereza tuti ni mirere na mirere koko nimba ubonye amafaranga mu muziki miliyoni hari abahita bagenda bakaguramo inkweto za miliyoni njye biravunanye kuko urabona nk'ubu dore nitemaguye nahiye ntabwo nafata amafaranga nk'uye hano ngo njye kuguramo inkweto y'ibihumbi ijana ntabwo bishoboka ahanini umwuga umuntu akora hari igihe awuvanamo inganzo inspiration ntajya wari wunamye muri firigo urimo urayikora ugakuramo inspiration ukaba inspire n'ibyo urimo urakora cyangwa urimo urareba indirimbo yitwa igifu
ivuga shiramo ingufu korera igifu kuko buri proyaro ikigari rishyurwa narindi gukora ahantu icyo cyuma cy'amata hano noneho hari ukuntu uburi umuntu aguha agushyiraho pressure ko amata ni ikintu gipfa vuba ambuza no kujya kurya abantu ujya kurya litiro zanjye magana angahe z'amata ziraba zapfuye arambwira ati shyiramo ingufu ahubwo ukore ugire vuba ujye kurya aho ngaho rero nakwirandiriye mushyiramo ingufu ukorera igifu kuko buri purayaru i Kigali rishyurwa kuko nari kwishyura amafaranga ntawe n'uwo muntu n'ubundi kandi ikintu cye ntakirangije yego umuntu iyo yavuye hehe ni indirimbo abantu benshi bibazaho muri iki gihe umuntu yavuye ku bantu bose suzi ko bahemuka abantu barahemuka abantu babica gahunda abantu bagira amashyari abantu umuntu akwanga nta atanakuzi cyasabe ndacyanga sinzi ukuntu nkibona ntimuravuga na ntimurahura so rero ibyo byose narabikusanyije none nakuyemo umuntu kandi iyo umuntu akwanga cyane arakwegera akisetsa kandi nawe ukuntu uba uri umuntu mubi niyo waba ubizi umuhisha kubizi so rero urumva ko umuntu ari ikintu kinini cyane twagusanze mu kazi ariko ufite n'umuziki ku ruhande hari ibikorwa ufite hari ibyo uteganya hari n'ibyo ufite bishyashya biganirizeho abafana bawe ngira ngo uyu mwaka urangiye nshyize hanze indirimbo yanjye na Safi Madiba yitwa ku bunani indirimbo nakoreye abafana banjye nyine muri iyi minsi mikuru bashobora kujya kuri YouTube channel yanjye bakayibona bakanakora subscribe kuko ni YouTube channel yanjye mbere yaho nakoze iyo bita Meya n'amashusho yayo nkora iyo bita nturi njye n'amashusho yayo mbere yaho nkora umuntu n'amashusho yayo mbere y'umuntu nkora isi ya none na Soshomura mbere y'iyo Soshomura nkora iyo bita birancanga n'amashusho yayo mbere yayo nkora umurokore n'amashusho yayo bisi navuga ko muri uyu mwaka nakoze ibintu byinshi kereka udashaka kubireba nabwo kandi azaba yigiza nkana ko birahari biranagaragara hanyuma rero nk'umuntu ukeneye kumukorera firigo ni gute abona ama G The Black umuntu ushaka ko mukorera firigo mfite nimero bampamagaraho ariko umuntu iyo ampamagaye ambaza ku bindi bintu mpita mukupa ntakagire ngo ni ukumwemeraho cyangwa iki ni nimero nashyizeho ku bigendanye na firigo iyo umpamagaye ushaka kumbaza ibindi bintu by'umuziki mfite indi nimero yabyo mpita ngukupa rwose nimero ni 07-061-00-51 aho ngaho ni ku bintu bya firigo rero iyo umpamagaye umbwira ibindi bintu kereka umbwiyemo agakonseri nabwo aho urumva ko bibaye nanone akazi ariko abambwira ibikorwa bishya birihe n'iki kuri iyo nimero hoyo amajyi turagushimiye kandi kuraje sawa murakoze cyane